Ok reka nkwerekere rero uburyo ubigenza sibyo, twagiye urabibona ndabikwereka tugenda dukora aha hano kano gafureshi tugahindure nasanga tutari kukabona tugahindura ibara hindure umutuku hano kano gafureshi kari kukwerekera aha kubona nashize tubiri turimo hagati ntukureho gusa uri kuhabona ahangaha hemezeho sibyo, hemezeho uhita ugaruka ukorehe tugaruka nyine urahemezaho nk'uko urabibona uhita ugaruka wemeze hano uri kubibona ahangaha uhemezeho nashizeho tuno dufureshi dukura aho nyine uhita uhemezaho nk'uko ubibona aho uraba ubisoje uhite wemeza hano urabibona tugaruka wenda uhite wemeza hano nashize udufureshi tw'umutuku nagiye nkwerekeza kano ko munsi utagakoraho ukore kuri aka ko hejuru aka urabibona aka ariko ukoraho nk'uko ubona uri kubibona uhite wemeza uhite wemeza ushaka nanjye kwizana bya soribu uhite wemeza hano ahangaha aka ko hasi nashize kano gafureshi k'umutuku kave emezaho rero ukireho ubona urategereza ugategereza ijana ku ijana tayari urabona ko byuzuye urabibona tukana kuri aka kadege noneho uhita wongera ukandeho kuri kadege urabibona yagiye kuri kubona ariko nta n'ikigoye kirimo nuko nyine byose ugomba kuzagenda bimenya gahoro gahoro wongera wenda wemeze hahandi ubona ko byarangiye nta bikirimo bikugora tujye hano ndako nta bikugora bikirimo mwabibonye naha mbese urabibona ukemeza hano ku mutuku urabibona nako byarangiye nta kintu nyisibaho byemeza wenda nkaho ugiye kureba ku mafoto nta kintu kiriho wenda waba ugiye gusibaho kereka nta kindi hano hejuru ntuhakore uragenda muri ayo maporogaramu yo hasi urabibona aya maporogaramu yo hejuru nta gukora urajya hano
ahangaha, ndi gukoza hano hasa umukara, cyangwa wemeze hano nyine nashize kano gafureshi, ahari umunoza w'umutuku, sibyo? Uhemeze, cyangwa se wemeze hano ku kadege, niba uri kubibona, ku kadege, kugira ngo ukemure ibibazo biriho, sibyo? Niba nyine uri kubona kwinjira ahandi byakunaniye, cyangwa se uhite wemeza hano, banza urebe ariko kariya kaziga nakweretse, sibyo? Ndakeka ari ibyo, ugomba kwemeza hano nyine kari fureshi nyine, nta kindi, reka bisojwe, sawa.